igifaransa baragiye barahindura uziko mu Rwanda ubahagaritse igifaransa baragifuse pepe murabizi baragifuse pepe mugabo rero baraciye ubwenge kuko mu kugifuta babanje gufata ibintu bakeneye mu gifaransa barabishyira mu kinyarwanda babona kugifuta bavuga ngo uyu munsi guverinoma y'u Rwanda guverinoma ni igifaransa this is French is French kaminuza rero baraza bavuga ngo ministry ni kinyarwanda is French minister is French is French rero banguramo aragenda bo aravuga bo muramaze kumva bavuga ministry w'ubukorikori Ministri w'imibonano mpuzamahanga ikinyarwanda biraryoshye ariko cyane ndabyumviriza numva biri biryoshye bakubyumviriza igifaransa rero bamaze kubwiriza rero bakuyemo ibyo byose bakeneye n'amazina baragiyemo amazina y'igifaransa baragira ari amazina yahora ari igifaransa ariko ubu nawe uja muri dictionnaire y'igifaransa bakubwira Damascene is French mugabo ugiye muri dictionnaire y'igifaransa kuyaseno Rwanda ubu nta muzungu witwa Damascene murabizi uya n'umuntu ukamubaza ariko witwa ndakuya ye bita Damascene uri umunyarwanda ntabwo se wabimenye ute kubera Damascene babaza umurabya hari amazina aya Damascene Theoneste nico kimwe ubu tuyafatira muri rusange nico kimwe no kuvuga ubuvuze mu Rwanda Damascene Theoneste nico kimwe no kuvuga Nyagenda nico kimwe no kuvuga Nyiramongi nico kimwe no kuvuga Mbabajende nico kimwe no kuvuga ariko man ikinyarwanda ejo budije mu Burundi nta myaka myinshi maze nganje kuva mutazi yo maze imyaka nk'anyabenda nacyo bamunsi mu Burundi ejo bundi narashaka arakiana akora ariko ndatuza amafomu mubana kabaraza ibyo ibintu by'akazi nyine ari mfite akazi uretse nyine nguma mvuga ibintu by'amafuti ayo umugabaraza arabwira sasa rero utama wo witwande ye bayita se wangoka akwitande ndiko nda se wangoka waza nambwira ariko se Jesse nakubajije umungu wawe nakubwiye wewe witwande ariko saba abarundi mufite amatwi ariko muyakoresha n'ibishusho n'ibishaka siko abarundi mugoye nakubwiye geni kwa se wangoga akimbwira se wangoga nahise yuko ari umungu iwayo yitwa buhari buryo zinaye ikobiri hanyuma rero bamaze guhindura ibyo byose rero amazina tusa umutegetsi yaciye aja ku televiziyo we would like to inform all Banyarwanda that we don't need French. We don't we don't need French here in Rwanda. By the way, we have some Banyarwanda who live in Uganda. Some Banyarwanda live in Uganda. There is a bus that runs from Kampala, Uganda to Kigali. ndacumva kwa kure nyene ariko ururimi wokumva kwa kure gute ururimi utaruzi ndacumva kwa kure ururimi wokumva kure nukuvuga badugishijwe ni utumva ariko barigabanije inshuti ariko mana